ndashima Imana cyane kuri uyu munsi mwiza yongeye kuduha. Nukuri ndayishima kuko nahuye n'intambara nyinshi cyane kugira ngo iki gikorwa kidasohora. Narabasezeranyije ndababwira ko hasigaye iminsi 7, hasigaye iminsi 3, umunsi nyirizina ugeze hari ikibazo kitanturutseho nkuko nabibabwiye. Nzabibasobanurira nabyo mu gihe kiri imbere kuko nta banga ririmo. Ariko byose rwari urugamba byari ibitero by'umwanzi Satani kugira ngo icyo nshaka kubagezaho nta kibagezaho. Ariko Imana yacu yaratsinze. Imana yacu ihora ku ngoma. Niyo yashoboje uburyo bwose buri bwateranyijwe kugira ngo ubutumwa bubagereho. Niwumva amajwi atameze neza ukabona amashusho atameze neza uko bikwiriye nukubyihanganira kuko twasanze nidukomeza gutegereza ibyo twifuzaga, ibikoresho byiza, ijwi ryiza bishobora gukomeza gutinda. Duteranya dukeya dufite, ariko turizera ko uri bugerageze kumva ubutumwa. Ubutaha uko Imana izagenda idushoboza tuzakoresha technology igezweho. Ubu ngubu mu byakire uko bimeze, kandi ndizera ndashidikanya ko hari umuntu uri bufashwe mu izina rya Yesu. Ni ubutumwa bukomeye, ni ibintu bikomeye ngiye kubagezaho. Yiza ko ari ngewe ubwanjye sinari guhitamo kubivuga uko ndi bubivuge, ariko ubyakire ubyumve ko hari ikintu kidasanzwe Imana ishaka kukugezaho muri iki gihe gikomeye. Reka dusenge Imana. Mwami Yesu, nongeye kugushimira umwanya mwiza. Urakoze kuba udushoboje kugira ngo tubashe kuganira n'ubwoko bwawe. Mwuka wera w'Imana umanuke ufate control ya buri kimwe cyose. Abari wowe uyobora, abari wowe uvuga utuvugiramo kubw'ubuntu bwawe. Gahunda zose tuzishyize mu maboko yawe. Abarimo kudukurikira hirya no hino ku isi ubaha umugisha. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Mu yandi magambo muri makeya nkuko nabasezeranyije, narababwiye ko hari ikintu gikomeye shaka kubagezaho. Nukuri ntago byari urwenya, nubwo byatinze kuruta igihe nabiteganyirije, ariko igihe cyabyo ni iki ngiki. Reka tucyakire. Reka dutangire n'ijambo ry'Imana kuko niryo rufunguzo ibyo turimo gukora. Fata Bibiliya yawe ufungure muri Yohana ibice 9 umurongo wa 4. Yohana ibice 9 umurongo wa 4. Haravuga no wa 5, haravuga ngo il faut que je fasse tandis qu'il est jour les œuvres de celui qui m'a envoyé. La nuit vient où personne ne peut travailler. 5. Haravuga ngo pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. Mu Kinyarwanda umurongo wa 8 ibice 9 umurongo wa 4 n'uwa 5 haravuga ngo nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa. Bugiye kwira ni igihe umuntu atakibasha gukora. Ku murongo wa 5 haravuga ngo nkiri mu isi ndi umucyo w'isi. Uri mu isi, ngewe ndi mu isi, turi umucyo w'isi. Niki shaka kubagezaho? Ubutumwa nagombaga kubagezaho igice kimwe nagomba kukibagezaho harenze igihe kinini. Ikindi gice nagomba kukibagezaho harenze amezi make. Byombi nagomba kubibagezaho biratinda, si ngewe, ariko habagiye habaho impamvu zitandukanye. Nzagenda nzibasobanurira uko iminsi izagenda ihita. Muribuka, bamwe muri mwe muribuka, hari igihe nigeze gushyira kuri Facebook, WhatsApp iminsi 7 yo gushima Imana. Naranditse nshyiraho amafoto atandukanye mu gihe cy'iminsi 7 mvuga ko ari cyumweru cyo gushima Imana. Gushima Imana kuki nashaka kuyishima? Abantu benshi bibajije, baranyandikiye bambaza bati se bimeze gute, tubwire. Nta muntu nabibwiye uretse umuryango wanjye n'undi muntu umwe uba 11 gusa. Abandi bambajije nababwiye mutegereze nzababwira.
kandi n'ubu ntago ari byo ngiye kuvuga, ariko ndimo kubabwira aho ubutumwa bwaturutse. Iyo minsi 7 ibyabaye nibyo byatumye mfata iminsi 7 yo gushima Imana no kuyihimbaza kubyo yari maze kunkorera. Abantu ibibazo byabaye byinshi, ariko mu gihe kiri imbere nzababwira uko byari bimeze. Iyo minsi 7 irangiye numvaga mfite umunezero ntigeze ngira kuva navuka, umunezero ukomeye. Namaze amezi numva mfite umunezero udasanzwe. Wenda abo twari kumwe nabo bamwe barabibonaga ariko ntibamenye impamvu. Hari ikintu kidasanzwe Imana yari maze kunkorera ku buryo cyarantunguye cyane. Nzakibabwira ko nabyo sibanga. Noneho nyuma y'ibyo ngibyo numvaga umutima umpata kubibabwira no kubabwira ibindi nari maze kubona no guhishurirwa, ariko ntibyakunda kubera nari mfite ubwoba. Icya kabiri, hari akazi nakoraga nari nanze kukareka kuko byansabaga umwanya munini. Voilà, hari ibibazo bitandukanye byatumye ntabasha kubagezaho ubwo butumwa mu gihe gikwiriye nk'iki. Noneho ese ubwo bwoba bwaragiye ntabwo buhari. Ibyawunzitiraga byose ndumva nta kintu na kimwe kinzitiye ku buryo cyambuza gukora icyo Imana yanshyize ku mutima. Nyuma y'icyo gihe twinjiye mu gihe cya coronavirus ihangayikishije isi, yaje gufata isi irayikubita kuko yishyira ku butaka. Umwaka w'ibihumbi 2020 wari umwaka utoroshye. Dusigaje iminsi 4 ndakeka, uyu munsi sitariki 27, dusigaje iminsi 4 kugira ngo uyu mwaka 3 kugira ngo uyu mwaka urangire. Umwaka isi tazibagirwa mu mateka yawo. Wowe nanjye twabonye iki gihe ntago tuzapfa twibagiwe umwaka wa 2020. Benshi barawuhanuye ibyiza, bitangaza, imigisha, kubohoka, kugendererwa n'Imana, guhembwa n'Imana. Abahanuzi, abapasiteri, ababishop, uyu mwaka utangiye nagerageje gukurikira inyigisho zitandukanye z'abakozi b'Imana bakomeye kuri Yesu, ariko nta numwe warashe ku ntego. Umwe gusa mubo maze kumva, abandi sinabumvisha, ariko abo numvise ntago ari bake. Nta numwe warashe ku ntego avuge umwaka w'ibihumbi 2020 uko uzabumeze. Uretse umupasiteri umwe wo mu Rwanda numvise yavuze iby'Imana yamuhishuriye, aravuga ko uyu mwaka wa 2020 uzaba umwaka uruhije, arabisobanura, asaba abantu kuba mu Mana. Umwe gusa niwe navuga ko yagerageje kurasa ku ntego gatoya, ariko kuvuga ngo hari uwahanuye avuga ngo uyu mwaka uzaba uko ameze, ngewe ntawe ndumva. Wenda wowe waramwumvishe, niwe waramwumvishe uzadufashe utwoherereze iyo audio cyangwa iyo video tubashe kuyisangiza abandi. Ariko benshi cyane bavuze ko ari umwaka w'ibitangaza. Ese Imana yarababeshye? Ese bo baribeshyewe? Simbizi, ariko gusa hari igihe umuntu avugira Imana atari Imana yabivuze, kandi ijambo ry'Imana ritubwira ko ikitwemeza ko atari Imana yavuze nuko ibyo abantu bavuze bidasohora. Iyo umuntu akubwiye ngo 2020 izaba umugisha ikaba ibibazo, ubwo si Imana iba yabivuze. Iyo umuntu akubwiye ngo Imana irambwiye ngo uzurira indege ujye muri Canada ujye kwiga umwaka utaha, ugategereza umwaka utaha imyaka 10 igashira nta kibaye, si Imana iba yabivuze. Ni umwana w'umuntu aba yabivuze akoresheje amaranga mutima cyangwa ibyo arimo kubona muri ako kanya. 2020 byarinjiye, ibibazo biratangira. Corona irinjira, twese wafungura radio corona, televiziyo corona, WhatsApp corona, Facebook corona, Twitter corona, YouTube corona, Instagram corona, n'ibindi byose corona. Kari kabaye nk'akamana kuri iyi si, na n'ubu karakidegembya nyine, ariko yaravuzwe, iravugwa, irongera iravugwa. Noneho icyaje gutangaza nuko isi yose yahise ijya mu bwoba bukomeye. Uretse kuvuga corona, ngaho abapfuye, ngaho abarwaye, ngaho ibyagenze gutya, igitondo kimwe twese tugiye tubona isi yose igiye ku butaka, iratuje, iracecetse, irafunzwe, igiye muri gereza.
ninde watekerezaga ko igitondo kimwe indege z'isi yose zishobora kuba ku butaka ku isaha imwe ntihagire n'imwe iguruka mu kirere? Ninde watekerezaga kubona isi yose, abarwaye n'abatarwaye, abakomeye n'aboroheje, twese dukingiranye mu mazu yacu, nta usura undi, nta winyagambura, twese tugoteye ahantu hamwe? Ninde watekerezaga ko igitondo kimwe dushobora kubona isi yose ifunze umunwa, yambaye icyo twise agapfukamunwa cyangwa agahomamunwa kuri bamwe? Ibyo byose nta muntu wigeze abitekereza. Ninde watekerezaga ko iyo ndwara ishobora guhaguruka igafata ubuzima bw'abantu, ikabavanamo umunezero bari bafite, ikabashyiramo ubwoba kuva mu gitondo kugeza nijoro, kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa 12? Uyu munsi tukiri mu bwoba, tutazi nibigiye kuba mu minsi iri imbere. Ibyo byose byaje kuba nkuko isi yari ihangayitse, nkuko abantu bari bahangayitse, nanjye nari impangayitse kuko nari muri iyi si, ntabwo nari mu ijuru. Icyaje kuba ni iki? Mu kwezi kwa gatatu, murabyibuka ko aribwo isi yatangiye gufungiranwa hirya no hino ku isi. Twebwe hano mu Bubiligi natwe ntabwo byadusize inyuma, twahise tujya mu cyo twise confinement cyangwa guma mu rugo. Ntabwo byari ibihe byoroshye bavandimwe, na n'ubu ntabwo ari ibihe byoroshye. Vague ya mbere iratangira, hazamo ya kabiri, ubu twiteze iya gatatu. Ese isi iri mu iragana he? Icyo ni ikibazo wibaza, ni ikibazo ngomba kwibaza niba mfite ubwenge buzima. Icyo ni ikibazo ngomba kwibaza, ni ikibazo nawe ugomba kwibaza cyane ndetse cyane. Utakibajije ntago waba utuye iyi si. Utakibajije hari ibindi waba wiringiye. Utakibajije icyo kibazo utekereze, yewe ibi ntibisaba ngo ubusenga, ntibisaba ngo ube umukristo, ntibisaba ngo ube umuyisilamu, ntibisaba ngo ube umuyehova, ntibisaba ube ngo umuyigirikani, ube umubudisiti cyangwa kino. Upfa kuba uri umuntu uri kuri ubu butaka Imana yaremye. Iyi si aho turi, ibyo turimo, aho tuvuye, aho tugeze, naho turimo kugana, byari bikwiriye nk'umwana w'umuntu utekereze, si rimwe, si kabiri, si gatatu, wibaze, ureke ibintu ibyo urimo. Si iby'idini ibyo ndimo kubabwira, si iby'itorero runaka ndimo kubabwira, realite twese turimo kuba muri iyi si. Byari bikwiriye ko wicara ugatekereza ukavuga uti se iyi si iri muri agana he? Ibi barimo kutubwira umunsi ku wundi turagana he? Ni ikintu muvandimwe nutagitekereza uzaba uri ku yindi planet, uzaba uri wenda ushaka kujya gutura muri Mars nkuko abandi bakire barimo kuvuga ngo barashaka kujya gutura iriya, wakeka ko iyo Mars ari bo bayiremye. Ugomba kwibaza icyo kibazo, isi iri muri agana he? Turimo turajya he? Muvandimwe utakibajije ushobora kuba ufite akabazo kawe wihariye, ariko inama nakugira, inama nigira nanjye, nuko buri muntu wese yicara atekereze, anabaza uwayiremye, kuko ni uzi byose. Nta mwana w'umuntu ubizi, nta muhanuzi ubizi. Yewe niba corona yarakubise isi, ntihagire umuhanuzi uhaguruka ajye ku isi avuga ati bantu b'Imana ibintu birarangiye. Bavandimwe, turi mu bihe bikomeye. Ubundi Imana dusomye Bibiliya, ijambo ry'Imana turisomye, ibintu bikomeye no mu gitabo cya Mose, Bibiliya iratubwira ngo nta kintu Imana izakora itabanje kugihishurira abahanuzi bayo, abana bayo. Ibi bya corona yaduhishe byinshi, ni ukuvuga ko byose biri mu kiganza cyayo. Niyo mpamvu ugomba kwibaza udashidikanya ukavuga uti ibi bintu birimo kuba ni ibiki? Nshyizeho imbaraga cyane muri icyo kintu cyo kwibaza isi iri mu biki. Ni ukugira ngo ngukangure nawe, niba utarafashe umwanya wo kwibaza igihe ni iki, ntirirarenga. Icara wibaze, nutabona igisubizo tabaza. Hari yaremye ijuru n'isi, Imana yacu twizera twese ishobora kugusobanurira. Muri iyo minsi isi yari iri mu kaga, nanjye icyo kibazo narakibajije, mfite ubwoba, numva bapfuye, numva ko televiziyo yaraduhahamuye pe, itwereka ibintu bikomeye.
ndangije mfata umwanya ndavuga ni mana niki nkwiriye gukora mu gihe nk'iki. Numva ijwi rimbwira ngo niki isi ifite muri iki gihe. Ndavuga isi ifite ibintu byose ibyo tubona, amazu meza, amamodoka meza, abantu beza, ubutunzi bushoboka, isi irabifite. Ijwi rirambaza ngo niki isi idafite. Ndavuga ndatekereza ndavuga ni ku bwanjye ndabona isi idafite Imana. Ati genda ushake iyo Mana. Ibyo isi ifite bireke, genda ushake Imana. Nubwo ahandi abantu batakoraga, ariko twebwe aho twakoraga akazi karakomeje kuko nakoraga muri secteur alimentaire. Urumva abantu bagombaga kurya, kunywa n'ibiki byose twebwe twarakoraga, ariko bigoranye. Abandi bafashe konje barahunga kuko byari biteye ubwoba. Dukomeza akazi, ariko icyo gihe numvishe iryo jwi ndavuga ni Mana, aya mafaranga ngiye kuyareka, ariko ngende nshaka iyo Mana, wenda hari ubuntu uri bungirire, hari ikintu uri bumishurire. Nafashe iminsi 7 bavandimwe. Ayo mafaranga iminsi 7 nongeraho ikindi cyumweru cyo kuruhuka, kuko ntiwamara iminsi 7 utarya utanywa hanyuma uvemo ngo ujye ku kazi. Nongeye kugarura imbaraga mu cyumweru cya gatatu, nibwo nongeye gusubira ku kazi, kuko icyumweru cya mbere namaze iminsi 7 ntarya ntanywa. Umuryango wancumbikiye wanyemereye gukorera amasengesho aho hantu, nibo bahamya byari ibihe bidasanzwe ku buryo iminsi 7 utarya utanywa. Nyuma yaho urumva umuhogo wari ufatanye, inda yafatanye, ariko nari navanyemo package ikomeye yamfashije kugenda kugeza uyu munsi. Abantu tubana dukorana n'ibiki barambwiraga bati ariko se kuki wowe udahangayitse, udatinya corona n'ibiki? Aho icyo gihe agapfukamunwa kataraba itegeko, nge sinakambaraga. Suko sinkubwiye ngo ntukambara cyangwa ntunyumve nabi, sinakambaraga kubera iki? Nari nizeye ko ibyo nari maze guhishurirwa byari ukuri, ntago yari ikiri indwara bavandimwe. Aho niho ntangiye kuvuga cya kintu gikomeye nababwiye ko ngiye kubabwira. Ntago yari indwara, naje kubona ko ari politike yihishe inyuma y'indwara. Corona ntago ari indwara ikomeye nkuko abantu barimo kwivuga. Abaganga barabihamya bakomeye ku isi, ndakeka ko mwarabikurikiye. Byo sibyo ngiye kubabwira, ariko nibiba ngombwa nabyo tuzabikoraho kugira ngo mubisobanure. Mukurikira amakuru, mureba hirya no hino, hari abaganga bari mu bihano bikomeye, arabambuwe ububasha bwo kuvura n'ibiki, amadiplome yabo barayafunga. Kubera iki? Baranze baravuga bati tugomba guhaguruka tuvuga ukuri. Iyi corona ntago ari indwara nkuko bayivuga. Politiki yihishe inyuma ya corona niyo mbi, nirimo kwica imitwe y'abantu, nimaza abantu ku isi. Ubwo bwoba barimo gushyira mu bantu, icyo kintu nicyo gikomeye kurusha ibindi byose. Kandi abarimo kubikora, abayoboye isi twebwe tutabona, bazi impamvu. Ayo masengesho ndayakora, maze kuyakora, maze kuyavamo, hari ibintu bikomeye nahishuriwe, bine ndetse bigera kuri 5. Ngiye kubaganirizaho vuba kuko simba fata umwanya. Sinshaka ko iyi video irambirana, kuko nzagira igice cya mbere, cya kabiri, cya gatatu, uko Imana izagenda idushoboza. Iyo minsi ndayifata, ndayirangiza. Noneho ibyo bintu naje guhishurirwa nibiki. Ndashima Imana yari maze kunkura mu bwoba. Bwa bwoba isi yari bwari burangije isi, yaje kubunkuramo, iramfasha mbasha gukomeza urugendo n'uyu munsi. Nukuri meze neza, ndashima Imana. Kudatinya corona suko itariho, iriho. Ni indwara iriho, yakozwe n'abantu mu ruganda runaka, barayinyanyagiza ku isi. Ukuri kurahari ku ibyo bintu byose, sibyo ngiye kugarukaho. Hanyuma birangiye hashyirwaho politike mu rwego rw'isi, uburyo ki iyi ndwara igomba kubahirizwa, igomba kurwanwa, igomba kuzakira cyangwa se kuzavurwa. Ibintu nk'ibyo byose byashyizweho n'abahanga runaka. Birangiye umva noneho uko bimeze. Ikintu cya mbere ugomba kumenya ko iyi si turimo
hari urugamba rukomeye ndetse rwa nyuma, rwa rundi Bibiliya yavuze ngo cette génération ne passera pas. Iyi generation ntizahita, ibyahanuwe bitaraba. Ndahamya ndashidikanya muvandimwe ko turi muri iyi generation. Mu gihe kiri imbere Imana nidushoboza, twifashishije Bibiliya nk'ijambo ry'Imana, kuko iyi ngiyi tuyita Bibiliya ariko ni ijambo ry'Imana nzima riri mu hano hantu. Hahirwa umuntu ujyamo kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe, akinjiramo agashaka kumenya icyo Imana ivuga muri iri jambo ryayo. Ugomba kumenya ko turi mu bihe bya nyuma. Ya generation ni iyi ngiyi, simpamya ko hari indi generation izaza mu gihe kiri imbere atari iyi ngiyi. Tugomba kubihishurirwa, tugomba kubishyira mu bikorwa iby'Imana irimo kudusaba kugira ngo duhangane n'ibintu biri hano. Menya ko turi mu rugamba rukomeye rwa nyuma. Imana, ubwami bw'Imana n'ubwami bwa Satani bihanganye mu buryo bukomeye kuva isi yaremwa. Uru ni urugamba rudasanzwe rukomeye cyane, kandi rwa rundi bavuga ngo intwari zizananirwa, intwarane nizo zizambuka uru rugamba kuko rurakomeye. Haguruka muvandimwe, ngiye mpaguruke. Ibyari biturangaje byose, byaturangazaga muri 2020, 2019 n'imyaka yahise, tubishyira iruhande. Ibyaha, kamere, karande, ikintu cyose cyatubuzaga gushaka Imana, yaba wowe yaba ngewe, tubishyira iruhande muvandimwe, tujya imbere. Amatiku, inzangano, kutababarirana, imanza zidafite akamaro, dushyira iruhande mes frères. Iki ni igihe turi mu rugamba rukomeye, ni igihe cyo gushyira hamwe umugozi wa nyabutatu. Dushyire hamwe turwana urugamba kandi turutsinde, kuko intsinzi irahari. Bubimenye ibyo, ni urugamba rukomeye turimo. Icya kabiri ugomba kumenya mwene data, ugomba kumenya imbaraga z'umwijima ziyoboye iyi si, zinyuze mu bayobozi b'iyi si. Iyi si nk'uko mubizi iyobowe n'abantu bake cyane. Imiryango itarenze 13 nirimo guhangayikisha iyi si. Ni abantu bakomeye bahagarariwe n'inteko yindi y'abantu 300. Harimo amasosiyete secrete atandukanye tuzagenda tuvuganaho, nzabibabwira, ndetse ndabizi ko bamwe muri bwembwe murabizi, ariko nzabisubiramo nanjye nk'uko Imana izanjye umuryango umwe ku wundi mbabwire icyo ugamije n'ukuntu bimeze. Muri makeya ugomba kumenya iyo miryango ko ibi byose turimo kunyura mu mwisi nibo bari kuri control. Bene data, turi mu bihugu bitandukanye. Muri ibyo bihugu tuyobowe n'abami cyangwa n'abaperezida cyangwa n'abaministre b'intebe. Abo ngabo mubona sibo bayobozi b'ibihugu byacu, no. Hari abandi bari inyuma, ahantu twebwe tutabona, tutanazi. Ibi birimo kuba bameze nk'abari kuri computer, barimo gukina gusa, baratelekomanda kamwe ku kandi, kamwe kakavaho akandi kakaza. Bazi ibyo barimo gukora. Abandi bayobozi twebwe tuzi twita ngo n'abayobozi bacu, n'abakozi babo bashyira mu bikorwa ibyo bo bashaka ko bashyira mu bikorwa. Uwanga kubishyira mu bikorwa nibwo mwumva ngo yaciyeho, bamufunze, plutôt bamukubise coup d'état, bamwishe. Bene abo ngabo mujye mumenya ko hari ikintu bakoze kidakwiriye, cyangwa se batemeranyijeho n'abasebuja ba patron bari ahantu runaka mu bihugu bitandukanye, bakomeye cyane. Kandi ikibabaje, bayoborwa n'imbaraga z'umwijima. N'abantu bahaye Satani ubuzima bwabo ku manywa na nijoro. Amaraso ameneka ku isi niyo abatunze, niyo atunze ubuyobozi bwabo. N'abantu bafite imbaraga zikomeye cyane. N'abantu intambara z'isi zibaho, yaba iya mbere y'isi, yaba iya kabiri, intambara zose muzi zibaho nibo baziteza. Inzara, imyigaragambyo hirya no hino, amakudeta hirya no hino ku isi, abo baratelekomanda gusa. Wemera kuyoboka politiki yawe, yewe nubwo wajya kuri televiziyo kabatuka,
ariko wemeye inyuma ibyo mwemeranyije ukabishyira mu bikorwa, icyo si ikibazo. Ikibazo ni umunsi uzahaguruka wowe n'utubaraga twawe dukeya ukabarwanya cyangwa ukarwanya politiki yabo, urarupfuye, uraruciyeho byanze bikunze. Murabyumva neza? Ibyo ugomba kubimenya ko iyi si, ibyo ukeka, abo ukeka ko bayoboye isi sibo, n'abakozi babandi abo ngabo. Ibyo umaze kubimenya, ibi turimo uhita ubisobanukirwa. Murabyumva neza? Ikindi cya gatatu, ugomba kumenya ibintu bigiye kuba, ugaharanira ukavuga uti Imana 2021 iraje, ese niki kigiye kuba? Ugasaba Imana ikaguhishurira umenya uburyo ki ugenda buhoro buhoro witwaye neza muri ibyo bintu byose. Amen. Nkivuga kuri abo bayobozi bayoboye isi, hari ikintu kimwe, hari ijambo rimwe bakoresha bita ordre ab chaos. Ugende uyishakishe, ariko mu gifaransa avuga ngo l'ordre à partir du chaos. Iyi chaos turimo kubona ku isi, bo barabizi ko barayiteje kugira ngo muri ibi ngibi bavanemo icyo bita ordre, bakreye intambara kugira ngo nyuma y'intambara baze guca inyuma bagaragaze ko bazanye amahoro. Ariko twebwe amaso dufunze tukavuga umuyobozi runaka, perezida runaka, umwami runaka, minisitiri w'intebe runaka bagize uruhare mu bintu. Rekada telekomande bikora cibumoso ciburyo gimbere ginyuma. Iyo ushatse kubabaza ngo kuki ngi inyuma, kuki ngi imbere, kuki nkora ibi nibi, uraruciyeho byanze bikunze. Iyo ordo abkawo mission yabo ni iki? Ni ukubona iyi si ubu ngubu ibyo barimo gupanga kuri iyo clear gatatu yo kumenya ibizaza mu gihe kiri imbere. Ni ukubona iyi si itari mu Imana. Iyo ni mission, ni ikintu kibaraje inshinga mu buryo bukomeye cyane, kubona iyi si itari mu Imana. Nibagera kuri iyo ntego, kuko Imana, imikorere y'Imana, itorero ry'Imana ribangamiye cyane iyo mikorere yabo bantu bakomeye kuri iyi si, kuko imbaraga z'Imana zisenya buri gihe imigambi yabo. Iyo itaza kuba Imana, twari kuba tumaze kugera mu icura burindi. Niyo mpamvu bari mu ntambara ikomeye kugira ngo iyi si ibeho nta Mana. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, barashaka ngo iyi si ibe umudugudu umwe, nouvelle ordre mondiale, bashyireho ubuyobozi bumwe, politiki imwe, idini rimwe, ubukungu bumwe, igisirikare kimwe. Ibyo byose nibyo barimo gushaka gukora. No mu minsi iri imbere bafite imigambi idasanzwe, ndi buvugeho mu kanya, yo kugabanya umubare munini w'abatuye isi. Ibyo byose bibaraje inshinga, bararwana amanywa na nijoro kugira ngo babigereho. Ariko Imana yacu izabereka ko ariyo nyiri ijuru n'isi. Ibyo bapanga byose bizagwa mu mazi mu izina rya Yesu. Noneho mu gupanga ibyo byose, kuduhungabanya bene aka kageni, nta handi barimo kutuganisha no kugira ngo bashyireho iyo gahunda. Bene data, niba mubona uyu munsi itorero ry'Imana duterana cyangwa se muterana, kuko nyewe hari ukundi byagenze maze kubona ibyo bintu, maze guhishurirwa, naravuze nti hano hantu turi mu kaga gakomeye. Niba itorero ry'Imana uyu munsi mubona twinjira mu rusengero dupfutse umunwa, abantu bakaririmbira Imana bapfutse umunwa, mu buryo busanzwe murakeka ko ari ibintu bisanzwe, ariko ntago ari ibintu bisanzwe. Mu buryo bw'umwuka hari Imana irimo kutwigisha, nuko tudashaka kumva, tudashaka kwiga. Nta na gato, nta na rimwe byari bikwiriye ko umwana w'Imana ajya mu rusengero ngo uriyandikisha, ngo iyo ubonye icyemezo kikwemerera kujya gusenga ukagenda. Bene data, ngo wicare 1m50 na mugenzi wawe, ngo sinzi ubahiriza ibi nibi mbere, ukora imihango runaka mbere yo kwinjira mu nzu y'Imana. Mu buryo busanzwe tuzi ko ari indwara turimo kurwanya. Yego, simbirwanyije, munyumve neza, mukomeze mukurikiza ayo mabwiriza muhabwa na leta zanyu zibayoboye aho muri hirya no hino ku isi. Mu buryo bw'umwuka, reka mbabwire uko bimeze. Kubona itorero rifunze umunwa uyu munsi,
hari uburyo butandukanye. Twabonye igihe kimwe tugiye muri guma mu rugo, twese isi yose igiye muri guma mu rugo. Mwarabonye ku mateleviziyo yanyu ko amateraniro yose yahise ajya kuri online, aba ku ikoranabuhanga, Facebook, YouTube n'ibindi. Mukabona umupasiteri ari imbere y'itorero abwiriza, itorero rirangaye, nta muntu uri mu itorero, ari intebe gusa. Imana yari irimo kutuganiriza, ariko twebwe na n'ubu ntitwumva. Yatwerekaga ko tugeze mu gihe gikomeye, mu minsi mike cyane impanda y'Uwiteka izavuga. Haleluya, thank you Jesus. Impanda y'Uwiteka izavuga, abazayumva bazasanganira Yesu Kristo mu kirere. Nibasanganira Kristo mu kirere, Imana izo nsengero twabonaga ziri vide yari irimo kutwigisha ko mu minsi iri imbere, mu gihe kiri imbere, impanda izavuga. Insengero z'Imana, abakijijwe mu kuri no mu mwuka bazumva impanda. Abapfuye, ndetse Bibiliya uko ivuga ngo ntago tuzabanzira abapfuye, bazabanza bazuke, natwe tuzaba tukiriho duhindurwe, twese tuzamuke duhurire mu kirere na Kristo. Insengero zizasigara vide. Imana yarimo kutwereka ko hari umunsi insengero zizasigara ziri vide, ziri mu busa, nta kintu gihari. Haleluya. Abapasiteri twabonaga babwiriza intebe bonyine mu rusengero, byari ihishurirwa ryo kubona ngo hari abakozi b'Imana batandukanye, abapotre, ababishop, abapasiteri, abahanuzi bazasigara, ndetse n'abakristu bake cyane, bamwe na bamwe bazasigara muri icyo gihe bari mu rusengero rwa kabiri, cyangwa se mu itorero rya kabiri rizayoborwa na Antikristo, cyangwa se n'umuhanuzi w'ibinyoma. Agapfukamunwa kagaragaza itorero rizaba nyuma y'izamuka ry'itorero. Munyumve neza, rizaba ari itorero riri mu mabwiriza, riri mu buyobozi, riri mu butegetsi bwa Antikristo. Itorero rizasenga umunsi bo bazagena, rizasenga uko bo bazagena, rizahuza amadini n'amatorero nini n'abayisilamu n'ibiki byose n'ababuda tu, umuntu wese wizera ko hari Imana bazabahuza kimwe, icyo bita oecumenisme, impuzamatorero. Bazaba bari mu buyobozi bw'igitugu, ntawe uvuga ntawe ukorora, ntawe uvuga ntawe ukorora. Mubyumve neza, usenga Imana iguhishurire mu buryo bushoboka bwose. Iryo torero rizaza nyuma ya rya torero twabonye intebe zirangaye, rizagumana n'abakozi b'Imana bamwe bazasigara, nabo bazabwira isi ibi bakurikije ibyo bariya bayobozi b'isi bazaba babategeka kuvuga. Rya torero rimwe rizaba riyoborwa n'umuhanuzi w'ibinyoma, bazahindura Bibiliya bayihirike, bazahindura amahame y'Imana bayahirike. Icyo nicyo Imana irimo kutwigisha mu gihe cya none. Bavandimwe, ntago byari bikwiriye na gato ku rusengero rw'uyu munsi rwubaha Kristo, aho kugira ngo ujye guterana upfutse umunwa 1,50 m, kudasuhuzanya na mwene so, ngo bamwe gutya abandi distance, c'est pas biblique. Ntago Bibili, ijambo ry'Imana ntago ribivuga. No way. Ntusuhuze mwene so mu gihe Bibili ubwayo itubwira ngo saluez-vous par un saint baiser, musuhuzanye no muramukanye indamutso yera. Umunezero ni ugomba kuranga abana b'Imana, muhure muhoberane, musangire igaburo ryera. Oh my God. Ariko uyu munsi ukinjira mu nzu y'Imana ngo akaboko ni gutya, guhana intoki gutya ngo corona, ikigirwamana twagihaye umwanya.
aho gukora gutyo twari kuguma mu mago yacu tugaterana nkuko bikwiriye, twari duteranira kuri social media, abantu tukazasubira mu nsengero dufite umudendezo wacu. Simvuze ngo ntujyeyo, ibyo nkubwiye nkurikije ihishurirwa njyewe nagize. Wenda nawe uri bubitekerezo, ushobora kutarabitekerejeho uyu munsi ukabona umwanya wo kubitekerezaho. Nukuri Imana iguhishurire mu bundi buryo butigeze bubaho. Amen. Imana iguhishurire mu bundi buryo butigeze bubaho. Ibitangaza n'ibimenyetso bikoreke mu izina rya Yesu Kristo. Umwuka wera kuganirize aguhishurire. Nge ninjiye mu rusengero umunsi wa mbere baduha uburenganzira bwo gutangira. Ninjiyemo ndicara nambaye agapfukamunwa. Igihe vage ya mbere yarangiye, abantu twariyandikishije, tubona ibyemezo bitubwira ngo muze bake cyane, tugenda bake cyane mu rusengero, turicara n'ubu dupfukamunwa, umwe intebe iri hariya, undi intebe iri hariya, abantu ubwoba, twinjiraga buri umwe wese areba mugenzi we gutya kure muraho. Ndicara, pasiteri arigisha, ariko turimo kwiga ntangira kumva muri nge ikintu kitagenda. Aho niho numva ijwi rimbwira ngo ese ibi bintu urabona ari iby'Imana koko? Ntago ari iby'Imana, niko nabibonye, niko nasubije. Ese urabona itorero ry'Imana ahangaha riri harakwiriye? Ndavuga ni wapi kabisa, niba ndashobora gusuza mugenzi wanjye. Bene data, mbibonye gutyo ese mvuga ni Imana, ndi umukristo mwiza, nkunda guterana, ariko sinzaterana tanke bikiriho ibi bintu ntarasobanukirwa neza niba ari umugambi wawe. Sinzaterana, nzateranira kuri internet, ngira igihe cyanjye cyo gusenga, mparanire gukiranuka amanywa na nijoro, nsenga Imana inshoboze, mve mu byo abantu yavuga ngo kamanzi cya icyo gihe cyarahise. Bavandimwe, shaka icyo Imana imvugaho, apana icyo umuntu amvugaho cyangwa icyo ntekereza cyangwa icyo yambonye cyangwa icyo yamunyumvise. No way, icyo gihe cyararangiye. Mparanire ikintu Imana iri bumvugeho, kuko nicyo kizanjyana mu ijuru. Ndangije kubibona gutyo ndavuga ni reka da, ndaguma mu rugo, kuko iri ni itangiriro. Noneho naje kubona koko ni ukuri, none uyu munsi dusigaye tugenerwa uko dusenga na leta, amategeko tutazi aho aturutse. Isi iyo kure yaho turi, leta iyoboye isi ni isigaye tugenera ngo muzajya muterana rimwe mu cyumweru. Nibyo birimo kubaho. Iryo ni itangiriro ry'itotezwa ry'abakristo, ry'itotezwa ry'umurimo w'Imana w'ukuri. Iryo ni itangiriro ya persecution de l'église. Niba urimo kubibona nkaho ari ibintu bisanzwe, bongo, ni ibintu bidasanzwe. Turi mu gihe gikomeye bavandimwe. Nicyo gihe nababwiye nitekereza, usaba Imana, uyibaza uti ese iki gihe turimo ni igihe kimeze gute? Turimo kugana he? Iyi si irimo iragana he? Turimo kugana he? Iyi si irimo iragana he? Bene data, ntabatindiye, uko niko byagenze. Udusigaye dusenga ngo umunsi umwe, kandi nabwo bakababwira uko bimeze. Mu gihe kiri imbere bazanatubwira ibyo twigisha, ariko icyo gihe ndakeka ko kizagera impanda y'Uwiteka yavuze. Niyo mpamvu ibi byose bitwereka ko isaha ari yose itorero ry'Imana riraza kuva ku isi, kuko ntabwo Imana isangiza ibyago abakiranutsi n'abakiranirwa. Ntibibaho. Ijambo ryawe kuva mu itangiriro kugeza mu byahishwe ntawe mbibona. Buri gihe ikurayo. Nowa yakuyeyo, irahana abanze kumvira. Loti ikurayo, irahana abanze kumvira. Niko izakora no muri iyi minsi ya none, izabanza ikureho. Impanda y'Uwiteka un clin d'œil. Bibiliya ivuga ngo un clin d'œil, mu kanya ko guhumya no guhumura miliyoni z'abantu zizazamuka miliyari zigende. Wowe nanjye duharanire kuzaba muri iyo gahunda. Iyi si y'agapfukamunwa tuyisige,
cyangwa y'agahomamunwa tuyisige twinjire mu isi y'abana mu ijuru ry'abana b'Imana, cyangwa mu isi nshya Imana izamanura, Yerusalemu nshya. Uko niko itorero rihagaze uyu munsi. Niba utabibona urabibona, yandikishe ukore biki. Barimo kudukontrola. Iyo ni essai, ni test ya oecumenisme, ni test y'idini rimwe bashaka gushyira ku isi. Ubu barimo gupima mu buryo spirituel. Isi yariteguye bihagije. Ikibabaje itorero ry'Imana ntabwo ryiteguye. Iyi kao turimo, iyo tuza guhagarara mu byakozwe n'intumwa, iyo tuza guhagarara mu ijambo ry'Imana, tugategura ibihe biri imbere iyi si irimo kwinjiramo, ntabwo twari kuba turi muri ibi ngibi. Isi yayiriteguye, ariko twe turarangaye. Ikigaragara nuko abakozi b'Imana benshi ku isi baharanira ubungubu kubaka ubwami bwabo, amatorero yabo, amadini yabo, ariko kubaka ubwami bw'Imana biri kure cyane, biri kure. Insengero zabaye amaboîte y'abantu, amadini runaka yabaye amaboîte y'abantu. Umurimo w'Imana w'ukuri hari abarimo kuwukora pe, hari n'amatorero arimo gukora umurimo w'Imana pe, mu kuri no mu mwuga, ariko ni make cyane. N'ijana ntibigutangaze ko ari amatorero 2 cyangwa 3 cyangwa 4 arimo gukora ubushake bw'Imana muri iki gihe. Voilà. Ibyo byose barimo gutegura ni ukugira ngo tugane aho ngaho. Muri izo crise barimo guteza, nababwiye kumenya ibizaba nkuko tugiye kwinjira mu mwaka w'ibihumbi 2021 2021. Bavandimwe, ni suite ya 2020. Tuzatangira umwaka nirahira ku itariki 20 z'ukwezi kwa mbere, kurahira kwa Joe Biden aba umuyobozi wa Amerika. Mubyumve neza, isi zaba yinje mu yindi phase. Tuzaba twinje muri periode yo kuyoborwa n'igitugu tutigeze tuyoborwamo kuva isi yaremwa. No, aho ibyaha byose Imana yanze bizaba byemewe ku mugaragaro, aho bateganya kuzana ibyo bashaka gushyira mu bantu byose, izo nkingo, utwo twuma bashaka gutera mu bantu, ibiki byose. Iyi ni periode 2020 21 22, ni imyaka mibi itigeze ibaho ku isi. Ariko uza uri mu Mana, uzaguruka nk'ikizu. Uza uri mu Mana uzahirwa, aho abandi bazananirwa uzagira imbaraga, aho abandi bazagwa wowe uzahaguruka, aho abandi bazacanganyikirwa uza uri mu bihe byo guhimbaza no kuramya Imana. Ariko isi izaba iri mu kaga gakomeye. Niyo mpamvu umuntu taratunganya ubuzima bwe, iki ni igihe cyo gutunganya ubuzima bwawe kugira ngo 2021 tuzayinjiremo turi mu mwaka w'intsinzi. Haleluya. Tuzinjiremo ari umwaka w'intsinzi. Gahunda zose zakurangazaga uzishyira iruhande. Noneho ibyo ngibyo barashaka uko biri kose byanze bikunze kugira ngo bateze kao zose zishoboka. Niyo mpamvu mubona ibi bintu byose biriho. Kuki nakomeje ko insista kuri ibyo? Umva nyuzemo ubuhamya bukeya. Mperutse mu gihe gishize kurwaza umuturanyi wanjye, yararwaye ikimbaza mubaze. Mu byo nagomba kubabwira nabyo ntibyari biteganyije, ariko karajemo reka nkavugemo kuko birakwiriye kugira ngo urusheho gusobanukirwa. Narwaje umuturanyi wanjye. Uwo muturanyi wanjye umugoroba umwe ntashye numva barampamagaye. Ngezeyo nsanga afite umuriro mwinshi, aratitira biteye ubwoba ku buryo nabonaga ari mu bihe bikomeye cyane. Ndangije ngewe n'umubyeyi we tureba icyo dukora, biradushobera. Imiti yari yanyoye umuriro urimo kugera 38 39. Hanyuma baza kumukorera ibintu bya bindi bafata ibyatsi bitandukanye bakabiteka mu mazi bakamutwikira mu kiringiti, amaramo umwanya, iyo gripe isa nk'igabanutse.
uwo munsi aryama amahoro. Bukeye bwaho nko mu masaa 12 cyangwa se saa 1 z'ijoro nibuka ubwari butangiye kwira, numva barampamagaye. Ngiyeyo noneho nanjye ubwanjye nagize ubwoba, nsanga umuntu arimo aratitira, umuriro wabaye mwinshi, ayabuza amahoro, ari mu bihe bikomeye, ubona arimo kugenda buri ubuzima. Turacanganyirwa tubura uko tubigenza, dufata icyemezo cyo guhamagara ambulance. Mpamagaye ambulance ngewe, barambaza bameze gute, mbabwira umuriro, mbabwira ko arimo kugera muri 39 hafi 40, mbabwira arimo gutitira, mbabwira uko ameze. Barambwira bati monsieur, ibyo tubwire byose ntago twemerewe guhagurutsa ambulance kubera icyo kibazo, ngo ni ikimenyetso cya corona. Naratunguwe kumva mpamagaye ambulance, bakambwira ngo ntibashobora kuza kuvura umurwayi kubera ko ari ikimenyetso cya corona. Bati reka tuguhe indi nimero uhamagaraho. Ndahamagara kuri iyo nimero, barambwira bati ntibayitaba. Nongera mpamagara ya yindi ya ambulance. Iyo ambulance irambwira ati twakubwiye ko bidashoboka ko duhaguruka kubera ko ni ibimenyetso bya corona, ongera uhamagare indi nimero. Bampa indi nimero. Iyo nimero nyihamagaye, iyo nimero irambaza ati bimeze gute, ndabasobanurira uko bimeze. Mbasobanurira uko bimeze, ngiye kumva nabo bambwira ko bidashoboka ko ambulance yahaguruka, ahubwo ko bagiye kutwohereza code muri telefone ajye mu gitondo kwisuzumisha corona. Ndababwira bene data, umuntu arimo kumfana mu maso, ndimo kubona agenda, none mwebwe mukavuga ngo nimushobora kuza, none se afata iki ati ngo arebe paracetamol cyangwa ibinini bigabanya umuriro, afata ibyo ngibyo, ariko ntago twahagurutsa ambulance. Umuntu arimo gupfa ngo ntago mwahagurutsa ambulance kubera corona. Ndangije batwohereza iyo code, mu gitondo mufata mushyira mu modoka tujya kwisuzumisha. Tugezeyo dusanga ni nawe wenyine, bafasha ahantu mu ishyamba, ahantu hamwe batereka ibitende niho bapimira. Bamupimye baramubwira ngo masaha 28 urabona igisubizo. Turataha. Yatashye amererwa nabi. Mu gitondo ahamagara kuri bureau medical yo muri quartier, agira Imana baramwitaba. Umuganga wamwitabye abo umwana mwiza, ndamusobanurira uko ameza, aramubwira ati aze. Ajya kwa muganga. Agiye kwa muganga, agezeyo avuze amazina ye, barebye mu mashini barikanga, bari banditseho n'umutuku ngo alerte covid. Ati se niki? Ati bose barahaguruka ngo ngwino bamumanura hasi muri kavu kuko ntakwiriye kwicara n'abandi. Bati ni ikibazo kibamwereka imashini, alerte n'umutuku munini, alerte covid. Ararwaye. Baramumanura, abaganga baragenda barashaka ibyo bakora, bamukorera, bamubwira ama antibiotique agomba gufata n'ibiki byose. Baramubwira ati abantu bose muri kumwe ugende ubabwire, wahamagare cyangwa batubwire bajye mu kato. Iminsi 14 aragaruka arembye, aratubwira ati mwese mujye mu kato kuko corona yabaye corona. Ndamubwira ngo niko bakubwiye. Ndabwira okay, niba arakato se turajya kugakora mu iki, twanduye. Ngewe turi kumwe kuvejo uyu munsi, nukuvuga ko nta kundi. Bene data, nyuma y'iminsi abaganga basengana b'abazungu b'ababirigi bafata urugendo baza mu rugo kumupima. Baraza barareba byose, baramubwira bati sasa iyi ni corona 100%. Bamubwira uburyo cyagomba gukora, icyumba nta muntu agomba guhura nawe, agomba kuguma iyo ngiyo. Umubyeyi yaravuga ati no, ngiye ngomba kugumana nawe, ntabyo kuguma hirya cyangwa iki. None se niba ari ukwandura twanduye. Ngiye kubareba nanjye barambwira bati wana n'abaganga bavuye hano, ibintu birakomeye. Ndavuga nti se mbigenze gute? Ati nta kundi, no kuguma mu rugo, no kujya mu kato. Ndavuga no, icyo si ikibazo kabisa. Nta maske nari mfite, nta ga nari nambaye, nkomeza gahunda. Niba ari kubasura narabasuye, niba ari icyo bantuma barantuma, nkajya kukibazanira, nkinjira nkicara, nkaganira, narangiza ngataha. Ibyumweru 2 babahaye, twe nta kato twagiyemo, yewe byararangiye, nta gicurane, nta nakantu n'umutwe, yaba ngewe yaba umubyeyi we kandi arakuza ari mwiza bukuru. Urumva nta kantu nakamwe kangana we. Muri ibyo mwege nta maske, nta gapfukamunwa, shwida.
aho niho navuze nti ibi bintu indwara irahari, ariko politiki iri inyuma y'indwara nirimo kwica abantu, umwuka uri inyuma yawo ni urimo kwica abantu. Hari undi busitazi iki gitondo cyangwa uyu mugoroba, sadepa n'amasaha uri bunkurikire cyangwa igicamunsi, ariko hari n'uwundi bwubake uyu munsi kugira ngo usobanukirwe uti iyo ndwara irahari, ariko uko iri siko imeze, uko bayivuga siko imeze. Umwuka uri inyuma yawo niwo mubi urimo kuganisha isi ari aho turimo kugana. So maze kubona ibyo byose bituma ndushaho kuba prudent no gutekereza cyane aho isi irimo kugana. Nawe ba prudent utekereze cyane. Noneho ndangiza kuko ibindi tuzabivuganaho, naje gutekereza ndavuga none se tugiye kujya mu gihe cy'urukingo, tugiye kujya mu gihe kindi tutazi, urwo rukingo tutazi neza uko rumeze, ruravugwa byinshi, mwumvishe ibyabaye muri Australia, amagambo n'ukuri, aho bari ba vaccine abantu nyuma y'icyumweru babasangamo sida, ibimenyetso bya sida kandi batari barwaye. Australia ihita ifunga ako kanya iby'urwo rukingo. Ni ibintu bikomeye bavandimwe, tugomba gutekerezaho inshuro 10 tugasenga Imana nk'abana b'Imana. Twe dufite umugisha, turasenga Imana ikatwumva, ikatubwira icyo gukora, ikubwira kurufata à toi de voir, ni kubuza à toi de voir, mais cyo gukora cyambere no guhungira mu Mana tukayishaka, kuko niyo yonyine ifite igisubizo kibi bihe turimo kwinjiramo. Haleluya. Noneho tugiye kwinjira muri periode y'urukingo. Nibyo, urukingo ruzatangira atari itegeko nkuko babivuga, ariko ko bigaragara ejo bazakubwira ngo ntago ari itegeko, ariko ntago uri bwige uterekana code y'urukingo, ntago uri bujye gusenga uterekana code, ntago uri bujye guhaha uterekanye code, ntago ujya ku kazi uterekanye code. Biranashoboka ko n'aya matelefoni yacu igitondo kimwe ufungure telefone, ugiye kujya muri WhatsApp, ugiye kujya muri Facebook, ugiye kujya muri application za bank zo kwishyuriraho, ikubwire ngo no ubone iri bloqué, igusabe code ya test covid. Hey, ubuzima bwose nkuko uyu munsi udafite agapfukamunwa kwisi nta hantu ushobora kwinjira, ntushobora kwivuza, ntushobora kwiga, ntushobora kujya muri bus, ntushobora kubera nta gapfukamunwa. Mu minsi iri imbere, kubera nta code ya covid test, vaccin ya covid, nta code. Tekereza icyo kintu mwene data, kubera nta code ya covid nta hantu uzinjira, nta kintu uzakora, nta kintu uzabaho ute? Ese iyi test niba ari urukingo ruje kubw'amahoro, kubwo gukiza isi, cyangwa rugiye kwinjiza isi aho isi itigeze yinjira? Ni ibintu byo gutekerezaho inshuro 1000. Niyo mpamvu mwabonye ibihugu byose biri muri politiki imwe. Ntuzaya mbere, vague ya mbere ivuyeho, vague ya kabiri, n'ahatari corona n'ibihugu bya Afrika by'abandi bidafite na pourcentage imwe ya corona, byose biri muri politiki imwe, kubera ko abayobora iyi si twe ntitubabona, abayiyobora bari inyuma. Tekereza none se icyo kintu kije gutyo cyaba gihinduye isura se 666 uko Bibiliya ivuga mu byahishuwe Yohana ibice 13, kuvuga ngo nta uzahaha, nta uzagurisha adatewe icyo kimenyetso ku gahanga cyangwa se ku kiganza cy'iburyo. Ese bigiye guhindura isura? Ese ni igihe kibanziriza? Turi mu bihe bya confusion totale. Nibimera gutyo bikaba ko nta kintu tuzakora tuterekanye iyo code covid, kandi iyo code covid izaba ari electronique, ntagaraga papuro uzerekana, izaba ari electronique. Byose ubiteranyije bihuye n'iby'ijambo ry'Imana ryaduhishuriye. Niyo mpamvu mbabwira ni mu minsi iri imbere nzagenda, ubu navuze en general kugira ngo mbabwire ubutumwa bukomeye ndimo kubabwira. Ntabwo bamfite bwo kuvuga, uzambaza nzamubwira ibyo navuze, uzantumaho nzamubwira ibyo ndimo kuvuga. Icyo bizansaba cyose nzavuga nta bwoba, kuko iki ni igihe kuva mu bwoba. Keretse niba utahishuriwe, ariko wahishuriwe ikintu aho isi irimo kugana,
va mu bwoba, va mu bwoba, va mu bwoba. Ya nibiba ko duterwa ibyo bintu byose bikaba ari bizaba ari amahoro, bizaba ari bijyanye na sa icyambabaje. Nahamagaye abaganga batandukanye, hari abemeye kuvugana nanjye, hari abanze kuvugana nanjye, hari abo nasabye avi yabo baranga, barambwira ngo ibyo ntacyo twabivugaho. Harimo abakijijwe n'abadakijijwe, ariko hari abemeye kumvugisha, abahanga, abaganga. Ndabahamagara abonzi nabo ntazi, ndahamagara mbabaza neza. Icyantangaje nuko impungenge dufite nabo barazifite, nabo ntibarimo gusobanukirwa ibi bintu, ariko barimo kubikora kuko ni itegeko. Utabikoze urahagarikwa, utabikoze urafungwa, utabikoze uhura n'ingaruka. Ya noneho akandi gashya, nafashe telefone yanjye mpamagara mu bitaro hano mu Bubiligi, mu bitaro bikomeye. Ndahamagara ndababwira ni njyewe ndi filmmaker, ndi umuntu ukora amafilme, nkora amafilme documentaire. Hari filme ndimo gutegura, film documentaire kuri coronavirus. Noneho nabasabaga ese birashoboka ko mwanyemerera gusura aho abarwayi bari kugira ngo nzatanga amakuru nyayo, nandike na scenario nyayo. Birashoboka? Barambaza ibibazo igihumbi. Bene data bambwiye ko bidashoboka. Yego byashoboka, inzira bambwiye binyuramo. Naravuze wow, kujya kurebaho niba bavuze ngo ibitaro biruzuye, abarwayi barimo, tugende tubarebe, dukore reportage, tubwire abaturage tuti rwose indwara muyirinde, abantu barimo gushira. Ibyo nibyo tugomba gukora. Bakeneye ko amakuru atangazwa na bya binyamakuru bikomeye za France 24, RTBF, CNN, Al Jazeera, bya binyamakuru muzi mwese, BBC, biri mu kwaha kwabo. Babandi nababwiye bafashe umusozi wa media barawuyobora, nibo banyirawo. Ariko babandi bavugisha ukuri ntibashaka na gato kubaha access ku makuru. Ariko babandi bavuga ibyo bababwiye, abo nibo bafite uburenganzira bwo kuvuga. Muri make ya bene data, ni ibintu bikomeye. Ndababwira nti mpamagara ibitaro bya mbere, mpamagara ibya kabiri, mpamagara ibya gatatu, banyuza mu nzira igihumbi. Yo ndavuga ni okay, ni ibintu byoroshye kuvuga ngo ya ngwino andika urwandiko usabe tuguha uburenganzira, uze wambare ibikenewe byose, winjira ukore reportage yawe, then utanga amakuru ubona. Kuki batabyemera? Nuko babizi neza cyane ko imibare baduha siyo. Ya situation batwereka siyo. Politiki iri inyuma yabyo ni ikomeye cyane kuruta ibyo turimo kubona. Bavandimwe, va mu bitotsi, turi mu bikomeye, turi mu ikorosi ikomeye. Intwarane nizo zizanyura muri iyo korosi. Ntago ari ibintu bijyanye na religion, cyangwa c'est pas une affaire de religion des églises, non. Non, turi mu bihe bikomeye cyane, bikomeye. Tekereza, wicare, ntushake, yewe nakugira inama niba wumva ibyo isi ivuga utabyumva, pfukama ushaka Imana irajya mu mutima wawe kubwira ibihe turimo. Iyo mitishamo kuvuga ubutumwa, nari kuvuga ubutumwa bwa prosperity, nari kuvuga ubutumwa bw'imigisha, nari kuvuga ubutumwa guhanura ibitariho, ariko singewe undimo yantegetse kuvuga ibyo ndimo kuvuga. Amen, amen. Ya Imana ibaho umugisha cyane. Wicara utekereze, si rimwe si kabiri. Utekereze, si rimwe si kabiri. Ibyo bihe bavandimwe, maze guhamagara ayo matelefone naratekereje, ndavuga ni se kuki badashaka ko
tuvuga natwe ibyo tubona. Ukuri ni ukuhi. Na n'ubu nahise mbireka kuko ibyo bambwiye ni birebire. Ariko bamwe mu bo navuganye bakora mu bitaro barambwiye ko itegeko bahawe nuko umuntu urwaye ufite ibimenyetso bya covid, imiriro n'ibiki byose, ifo pa gutabara, ifo kumureka abanze ngo umuriro ugere niba ari muri degre kangahe, bavuga imiti agomba gufatira mu rugo. Ariko ibyo byose byari kugira ngo situation ikomeze yongere, imibare yongere, abapfu biyongere. Ibyo byose ni ibintu byaturutse mu nzego zo hejuru zikomeye ziyoboye isi kugira ngo akaga gakomeze kabakaga. Noneho tekereza bene data, ibyo byose bigenda bimfungura amaso no gutekereza. Nkavuga ni turi mu bihe bidasanzwe. Ese si sa 66 yahinduye isura? Simbizi. Dukomeze dusenge, tumenye Imana, tumenye icyo Imana ishaka n'iki ishaka gukora, hanyuma turebe uko bimeze mu gihe kiri imbere. Mu izina rya Yesu Imana idufashe tubashe kuyoborwa nayo. Haleluya. Le chaos mondial. Haleluya, haleluya, haleluya. Ikindi cya kane ni ukumenya ko turi muri periode aho barimo gushaka kugabanya mu buryo bufatika umubare munini w'abatuye isi. Mu izina rya Yesu ntago bizashoboka. Sibo baremye abantu, ngewe nawe twaremwe n'Imana. Yonyine niza afata icyemezo cyo kurangiza ubuzima bwacu ku isi mu buryo bubiri. Hari urupfu. Umuntu wese uri kuri iyi si, yaba abo ngabo barimo gupanga, barapfa. Nubwo uyu munsi barimo gusora, mwarabibonye kuri Google ibintu yatangaje ngo bafite espoir binyuze muri biriya bya intelligence artificielle n'ibyo bashaka gukora bitandukanye. Uko babisobanuye ngo bafite espoir ko izo tuntu bashaka kuzatera mu bantu babo, ndakeka ko mu gihe kiri imbere hazabaho kubaho iteka ryose nta gupfa. Imana yonyine niyo iri eternel, kandi abayizera abo izajyana nibo bazabaho eternel. Ariko nta mwana w'umuntu w'inyama n'amaraso wo kuri iyi si generation cyangwa se ibi byaremwe biri hano ku isi azabaho iteka ryose, uretse abazazamurwa n'Imana bazajya mu ijuru rishya n'isi nshya. Abo nibo bazabaho iteka ryose, ngo bafite iyo espoir ko isi yabo igiye mu gihe kiri imbere bazabaho iteka ryose. Ariko ntago ari ukuri. Ni ukuvuga ko bafite gahunda yo kugabanya umubare w'isi. Uwo mubare w'isi baravuga ngo isi uyu munsi ni ntoya, ntago ibasha gutuza abayituyemo. Noneho bakaba bifuza gukora ibindi birenzeho byo kugabanya kugira ngo haguma abantu bake cyane, ku buryo bo barimo kwifuza. Ubundi nzabibereka mu nyigisho ziri imbere uburyo kiba planifiyaga ngo haveho nka miliyari 2-3 ziveho, abasigaye abarimo baguma kuri isi miliyari 2-4 cyangwa se miliyari 1.magana ngahe, bafite imibare yawo washyizeho. Ariko ku mugambi bari bashyizeho, ibyo nzabereka mu gihe kiri imbere, bari bateganyije ko isi turwa na miliyoni 600 z'abantu, miliyoni 500, hagati ya 500 na 600 z'abantu. Ariko ibyo byose ntibazabigeraho kuko sibo baremye abantu. Iyo niyo politique iriho ikomeye yo kureduza population mondiale. Bazanyura he? Mu ntambara se, muri ibi birwara se, mu bindi bintu bitandukanye. Nibo bazi imipango barimo gukora. Hanyuma icyanyuma, kubera ibihe bikomeye turi mu bavandimwe, inama nabagira ni iyihe? Turi mu gihe cyo kuvuga ubutumwa mu buryo budasanzwe. Imana irimo guhagurutsa ibihumbi 7 bitapfukamiye bayara binyanyagira isi yose bivuza impanda ya nyuma y'imperuka. Bavuga ubutumwa bumeze nk'impanda ya nyuma, babwira abantu bati Yesu araje, mwihana ibyaha, mukiranuke, ijuru rirabegereye kuruta uko ryabegereye. Ubutumwa abantu bashira amanga, intwarane. Imana irimo guhagurutsa abantu mu buryo bukomeye cyane. Nzababwira strategy Imana yampishuriye ngewe ubwanjye ku giti cyanjye nzakoresha n'abazemera ko dukorana icyo gikorwa kivuga butumwa
kuva mu Bubiligi, kuzenguruka Uburayi, kuzenguruka Afrika, kuzenguruka isi yose tuvuga ubutumwa tutigeze tuvuga. Amatorero ave mu bitotsi, amatorero akanguka, abakristo muhagurukaho muri ku isi yose, mumenye ko nta kindi kiza ibi biriho biraba atari ubwami bw'Imana kumanuka. Imana yonyine ni igomba kurangiza ibi bintu, kuko itagize iki ikora, nkuko Bibiliya itubwira ngo iyi minsi itagabanwa, yewe ntiyari kuburokoka. None natwe Imana ishimwe ko iyo minsi Imana izagabanya kugira ngo habeho abarokoka. Wowe nanjye duhaguruke. Icyakuboshye kugira ngo utabasha gushaka Imana uko bikwiriye, iki ni igihe cy'uko ukivanaho. Nukuri ibihe ntago ari bya bindi, reka nkomeze ntsindagire, si bya bindi. Muvandimwe, va mu matiku, va mu magambo, va mu kureba ibitagenda kuri mugenzi wawe, va mu guca imanza zidafite umumaro, va muri ibyo bintu byose. Duharanira ikintu gishobora gutuma mu bihe nk'ibi dushimisha umutima w'Imana. Duharanira ikintu gishobora gutuma mu bihe nk'ibi dukora icyo Imana ishaka. Twari mu isi, turirimo, kandi ntituzige tuyisigajemo. Haranira kubana amahoro n'umuntu wese. Haranira kubana amahoro n'Imana yakuremye muvandimwe. Twabanye ahantu hatandukanye, tuziranye ahantu hatandukanye. Ikibi wambonyeho umbabarire. Icyaha wanyumvisheho, icyaha wabonyeho, ikintu kidakwiriye cyose wambonyeho cyangwa wanyumvisheho, umpanaguza amaraso ya Yesu. Umbabarire, unkureho icyo cyaha, unkureho icyo kibazo, unkureho uyo mugayo, unkureho iyo mvugo. Si wo mwanya muvandimwe. Umbabarire, ngusabye imbabazi, umbabarire. Nanjye nkubabarire. Twubaka ubwami bw'Imana muvandimwe. Ubundi dukomeze. Ni igihe kidasanzwe cyo gukora hakiri ku manywa. Niryo jambo nahereho, nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa. Bugiye kwira ni igihe umuntu atakibasha gukora. Yesu yavuze iryo jambo azi ko mu gihe cy'umuntu ari ku isi agomba gukora hakiri ku manywa. Hari igihe kigera umwijima ukaza mu buzima bw'umuntu. Ahangaha ndimo kuvugira hari amatara haraka, ariko ubu aya matara azimye muri aka kanya ntago muri bumbone. Sindi buvuga uko ndimo kuvuga, sindi bukora uko ndimo gukora. Ni ukuvuga ko ngifite uyu mucyo ngomba kuprofita, nkavuga ibyo ngomba kuvuga, tukarikodinga ibyo turimo kurikodinga, ubundi tukabagezaho ubutumwa uko tugomba kubagezaho. Kuko bihindutse aka kanya murahita mubona ari umwijima. Nawe nanjye turi mu gihe nk'icyo ngicyo. Yesu impamvu yatsimbaraye kuri icyo kintu, yari afite igihe kibaze kuri iyi si. Natwe dufite igihe kibaze kuri tumaze imyaka tumaze turayizi, ariko iri imbere ntituyizi. Bishobora kurangira uyu munsi, bishobora kuzaba ejo, bishobora kuzaba ejo bundi. Nkuko ijambo ry'Imana ribidusaba, dukore hakiri ku manywa. Dukore nk'aba bakozi bo ku isaha ya nyuma. Bavandimwe, turi mu gihe cya nyuma. Mu gihe cya nyuma turi ku isaha ya nyuma. Isaha kuva saa 11 z'umugoroba kugeza saa 12, saa 12 n'igice ubwo buba bwije. Ya saha ya nyuma iyo ugeze muri iyo saha kandi ugifite akazi ko gukora, ukorana umwete n'ubushake n'ubushobozi mu buryo budasanzwe. Natwe turi ku isaha ya nyuma, duhaguruke, uririmbira Imana iririmbire, uyikiranukira yikiranukire, uvuga ubutumwa avuga ubutumwa. Tuve mu bidafite umumaro, dukore hakiri ku manywa. Dukore nk'aba bakozi bo ku isaha ya nyuma batari bategereje ibihembo, bari disponible, ariko babuze ubakoresha. Babonye akazi baragenda baragacapa, ariko umwami yabahembye. Niba ari umwami, niba ari umukoresha, nkuko Bibiliya itubwira, le maître yabahembye neza bose. Watangiye kare, wo hagati, wo ku isaha ya nyuma, bose uko bakurikirana bane, bose yabahembye neza kandi abahemba ibingana. Ni ukuvuga ko haguruka, nta gihembo utegereje, uzi ko Imana yonyine izaguhemba. Koresha uburyo bwawe bwose bushoboka. Dushigikira ivuga butumwa ku isi yose. Aho uzumva
hari abakozi b'Imana bahagurutse kujya kuvuga ubutumwa hanze, apana mu nsengero. Igihe cyo kubuvuga mu nsengero si iki ngiki. Mu nsengero no kubuvuga mu buryo twari dusanzwe tubuvuga, ariko dusohoke muri izo nsengero, tujye hanze, tugende twuzuza ijambo ry'Imana nkuko Yesu yadusabye, nimugende mubwiriza amahanga yose, abemera babatizwe. Haleluya, mubabatize. Natwe turi mu gihe cyo kugenda kuvuga ubutumwa, abantu bemere bakizwe, tubabatize, ubundi tubashikirize Kristo. Turi mu mwijima ukomeye, turi mu gihe cyo kwegera umwijima ukomeye, tuve mu bidatunganye bene data. Icyubahiro cy'Imana gikomeze kibe kuri mwebwe. Soreje kuri iri jambo, ndimo gukangurira umuntu wese gukora hakiri ku manywa. Muri iki gihugu cy'Ububirigi nanyuze mu ntambara nyinshi zikomeye, bamwe murabizi, abatabizi byararangiye. Intambara mu itorero, intambara zindi zisanzwe, ewana narakubititse. Kwari ukugira ngo Satani ibiye nk'ibi ntazagira umumaro mu gihe nk'iki. Iki ni igihe cyo guhaguruka. Ibi nibyo yarwanyaga. Niyo mpamvu yarazi ko nimpaguruka nkavuga iby'Imana yashyize ku mutima, nzahagurukana n'abandi benshi tujya kurwana urugamba rwo ku isaha ya nyuma. Yakoze uko ashoboye, ariko asangana ubusa. Umwami wanjye ari ku ngoma, azahora ku ngoma iteka ryose. Ibyo yagambiriye gukora kuri iyi si binyuzemo, ntawe uzabihagarika. Yaba umwana w'umuntu, yaba akomeye uko angana kose, yaba afite ubushobozi uko bungana kose, ntawe uzabihagarika na rimwe. Nzava kuri iyi si soje mission yanjye kuva kuri A kugera kuri Z. Muri iyo mission ibindi mu kubibabwira, ça fait partie de ma mission. Ni bimwe mu byo natumwe kuri iyi si. Mwarumvise yatakiri ya kompanyi gishinzwe ibintu by'amadege ku isi, mwarabyumvise ko bamaze gusaba 100% ko bo nta muntu uzabakandagirira mu ndege adafite rwa rukingo, ikimenyetso ko yikingije. N'ibindi bizaza bitugoye bituvune kugira ngo tutabasha kugira icyo twigezaho, ariko ni muhumure. Nubwo abo bakomeye b'isi bafite gahunda yo kuturangiza no kutumara, ntago bazabigeraho, kuko iyaturemye niyo ifite ububasha ku buzima bwacu. Nababwiye ko hari uburyo bubiri bwo kuva kuri iyi si. Uburyo bwa mbere ni urupfu. Umuntu wese ari kuri iyi si ashobora kuzahura narwo. Ariko uburyo bwa kabiri, Bibiliya ijambo ry'Imana riratwereka ko hari abandi bazava kuri iyi si batanyuze mu rupfu, aricyo ijambo ry'Imana ryita izamuka ry'itorero, l'enlèvement de l'église. Iyo ni etape ikomeye cyane isi igiye kwinjiramo mu gihe cyavuba, ntago ari bya kera. Yesu Kristo ari ku rugi, ku rutuko twamutegereje, ku rutuko twamumvishe bavandimwe. Ni ukuri ari ku rugi, ari hafi kugaruka mu buryo tutabitekereza, kuko ibi byose biriho. Nta kindi kizabimara, ni ukuza kwa Yesu agahindura system. Abisi bari bazi ku isi ari yabo, bagasanga ko baruhiye ubusa, ko hari umwami w'abami, Imana isumba byose, nyiri ibi byose turimo, izaza irangize. Iyo za excusez mumbabarire. Uko kuzamuka kw'itorero ni ikintu Bibiliya ivuga ngo un clin d'œil, mu kanya ko guhumya no guhumura. Clin d'œil ni kanka, iyo ni clin d'œil kanka, nta nubwo ari seconde ndakeka kanka. Un clin d'œil, un clin d'œil, impanda izavuga. 1 Corinthiens 15, Abikorinto ba mbere 15, Abatesalonika ba mbere ibice 4, aho hose adusobanura Paulo uburyo ki yabwiraga Abikorinto n'Abatesalonika uburyo ki iyo mystère izakoreka. Abikorinto ba mbere 15, ya 15 guhera ku murongo wa 51. Paulo yavuze ikintu gikomeye cyane mu Gifaransa, aravuga ngo voici je vous dis un mystère, nous ne mourrons pas tous mais nous serons changés. Mu Kinyarwanda havuga ngo reka mbamenera ibanga, ntituzasinzira twese, ariko mu kanya ko guhumya no guhumura tuzahindurwa. Abapfuye ntago tuzabanziriza abapfuye, abapfuye bazabanza bazuke, bambara umubiri utabora. Natwe tuzaba tukiriho icyo gihe duhindurwe, twambare umubiri utabora, umubiri udapfa,
twese tuzamuke, kuko Uwiteka Yesu azahagarara mu kirere n'abamarayika be avuza impanda. Abakijijwe by'ukuri bose bazumva iyo mpanda, duhindurwe mu kanya ko guhumya no guhumura, twambara umubiri utabora, umubiri ukwiriye ijuru. Niturangiza tuzamuke duhurire na Kristo mu kirere, twese duhite tugenda. Mbega umunsi w'igitangaza! Uwo munsi ndawutegereje, uwo munsi utegereze, kuko uri hafi kuba. Nicyo kizakiza isi. Niturangiza kuzamuka, amayobera yose yarabujije, Imana yari yabujije gukora kuri iyi si, azatangira akore mu buryo bukomeye cyane. Aho niho hazaba imikorere none ya Antikristo 100%. Nyuma yo kuzamuka kw'itorero, isi izahura n'akaga gakomeye. Muravuga ngo confinement yarabaye, guma mu rugo yarabaye, ibintu birahungabana, ubukungu burahungabana, n'ibiki byose birahungabana. Reka da, tekereza umupiloti ari ku ndege atwaye akijijwe, impanda iravuga. Ntago Imana izamubwira ngo genda ushyire indege ku butaka kuri aeroport umenye kuzamuka. No, mu kirere azazamuka. Iyo ndege aho izajya murahumva namwe, abarimu aho bazajya murahumva namwe ko izahita ihirima. Amato nuko, amamodoka muri Uburayi, hano muri Afrika, ku isi yose, umuntu wese uzaba uri kuri vola akijijwe, impanda izavuga. Ako kanya muri misteri y'Imana ace aho agomba guca, ahindurwe, azamuke. Imodoka zaba impanuka zitigeze zibaho kuva isi yaremwa, yaba mu kirere, yaba mu nyanja, yaba ku butaka. Abakora amashanyarazi, abakora mu mazi, abakora mu mabiro, abakora muri presidence, mu ngabo z'igihugu, mu nzego z'iperereza, mu matorero, mu nzego zose, hazaba hari umuborogo utigeze ubaho kuva isi yaremwa. Abantu miliyoni na miliyoni bazabura. Bagiye hehe? Imana izabibakuye muri iyi si kugira ngo bya byago isi yagenewe bikubita isi. Abangaba barimo gucunaguza isi, abo nabo bazahite bavuga bati koko hari Imana isumba byose, ariko bizaba ari trop tard, batagishoboye, batagifite uburyo bakwihanamo. Icyo gihe akaga kazaba gakomeye cyane. Abana batoya bose ku isi bazaba babuze, impinja zagiye, abana bataramenya icyaha bagiye, babuze, kubura mu buryo buri mystérieuse, d'une façon mystérieuse. Murumva ko kuvuga ngo reka, voici je vous dis un mystère, uko niko Paulo yavuze, c'est un mystère. Umwana w'umuntu atashobora kumva no gusobanukirwa atari mu mwuka. Ariko wowe nanjye, iki ni igihe cy'uko dusobanukirwa ko izamuka ry'itorero riri hafi, Yesu Kristo ari hafi kugaruka. Ndetse ku murongo mu Thessalonica, 1 Thessaloniciens 5, plutôt 4, Abathessalonika ibice 4, umurongo wa 18, hari ijambo ryiza cyane Paulo yavuze ati, consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Nimuhumurizanye kubwirana aya magambo. Haleluya. Wow. Nta kintu kiza nko kwizera Imana, nta kintu kiza nko gukizwa kuri iyi si, nta kintu kiza nko gukizwa mu bihe nk'ibi. Ni waratangiye nabi, ukagwa, ugahura n'ingaruka zitandukanye, uyu munsi wa none haguruka, mpaguruke, tusonge mbere. Amen. Ngo consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Ni muhumurizanye. Ni habakaga, corona ni sekura, ni tigisa abantu, ni habi ibibazo bitandukanye hirya no hino ku isi, abakristo duhumurizanye, tubabwire ati nubwo ibi byose biriho, turi hafi gutabarwa. Haleluya. Turi hafi gutabarwa, umwami wacu ari hafi kugaruka, ubwami bw'Imana buri hafi kumanuka. Akaga kari kuri iyi si tugakire mu izina rya Yesu, tujye ahatazaba urupfu, ahatazaba umuborogo, ahatazaba intambara, ahatazaba akarengane, ahatazaba ibinyoma, ahatazaba iterabwoba. Aho ni hehe? Ni muri Yerusalemu nshya. Yesu yaravuze ngo ndagiye ngiye kububakira kwa data hari amazu menshi, iyo ataza kuhaba nari kubibabwira. Ngiye kubaka, niyuzura nzagaruka mbatware. Ayo mazu yaruzuye,
turi hafi kujya gutura mu mazu y'izahabu, ahantu dukandagira ni izahabu, aho tuba ni izahabu, apana ya zahabu mubona, izahabu yaremwe n'Imana itarabonwa n'umwana w'umuntu. Yindi Paulo yavuze ngo yageze mu ijuru rya gatatu, abona iby'amaso atigeze abona, yumva iby'amatwi atigeze yumva. Muvandimwe, haranira icyo kintu. Imana iguha umugisha, Imana iha umugisha umuntu wese urimo kudukurikira hirya no hino. Sinarangiza ubu butumwa Imana itaguhaye amahirwe yo kugira ngo niba ushaka gutunganya ubuzima bwawe, ushaka gukizwa cyangwa ushaka gusubizwamo intege kugira ngo urugendo rusigaye urukomeze neza, reka ngusabe uce bugufi. Waba ushaka gukizwa, waba ushaka gusubizwamo intege, ca bugufi usubire muri sengesho. Vuga uti: Mwami Yesu, nongeye kugushimira uyu mwanya mwiza. Urakoze ko wapfuye ku musaraba ku bwanjye. Nciye bugufi ngusaba imbabazi. Umbabarire gukiranirwa kose. Umpa agakiza kawe. Unyandike mu gitabo cy'ubugingo. Mu izina rya Yesu. Nitwa umwana wawe. Ube data. Igihe uzaza gutwara abawe, nanjye ntuzansige. Shimye ko mbaye umwana wawe kuva uyu munsi kugeza iteka ryose. Mana ishobora byose, nanjye unsubize mu imbaraga, ubashe kumpa gusoza uru rugendo neza. Icyubahiro kibi cyawe uyu munsi n'iteka ryose, mu izina rya Yesu, amen. Imana ikugirire neza, ukomeze urugendo kugeza umunsi Kristo azakwemerera kurusoza kuri iyi si, ukazabona ubugingo bw'iteka ryose mu izina rya Yesu. Hari imirongo mushobora guhamagaraho, WhatsApp n'ibindi, muhamagare. Hari uburyo tugiye gushyiraho bwo kuvuga ubutumwa mu rwego rw'isi. Ni uburyo bukomeye, nushaka kubujyamo, si torero, si idini, si ministere, ni kampanye ya evangelisation tugiye gukora, kampanye si musiga mu rwego rw'isi. Ushatse kuyibamo, Imana igumugisha. Icyubahiro kibi cy'Imana. Asigaye nubona bikwiriye usangiza ubutumwa ubona ukeneye ko ahabwa umugisha mu gihe nk'iki. Mana ndagushima mu izina rya Yesu, soje ibyo wantumye. Haleluya. Mana, ndumva umutima wanjye ubohotse, ndumva umubiri ubohotse, ndumva ubwenge bubohotse, ndumva ndyohewe kuba nsoje icyo washyizemo. Icyo nsengeye umwene data wese aho ari hose, mu izina rya Yesu Kristo, umwuka wera mumanukire, amuhishurire, kuko ngiye ntabwo namuhishurira, ntabwo namubwira ngo yumve, ariko wowe numanuka azakumva. Umugisha isi yose. Mana, ibyo umwana w'umuntu arimo gupanga n'ibyo Satani arimo gupanga byose bitsindwe mu izina rya Yesu. Ubwami bwawe buze, icyubahiro kibi cyawe. Amen. Yesu ngwino, urakoze. Icyubahiro kibi cyawe, in Jesus name, amen. Imana ibahe umugisha. Amaraso y'umucunguzi niyo soko yoza abanduye, niyo yeza abanyabyaha de bakabonera rwose. Ndaguhimbare zamucunguzi, imbabazi wangiriye, ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavuye.